Ngwino itunganye vuba nyine uze. Yego rata, niwe wanjye uri kumva. Shanda kugura akantu nyine, ihute ariko nawe. Sawa, yego. Umva ahantu Marigarita yigeze ngo ni Marigarita, ngo ararenze ibyo. Noneho uyu munsi ntabwo ari butuzaneho ibintu ngo birarenze. Nacyo nyine urangije guhaha, ariko nyine nujya nyine kugura n'akamitiyu nyine, urabizi nyine mba nkakeneye kuvugisha sheri twatuma kumbura. Ngo ukomeje kuregeza, usigaye agenda ukagura mitiyu n'agasakarame, nimba ari n'agasakarame, nimba ari serebaga, simbizi. Ukagenda ugenda ugenda, none se imitiyu bayigura mu gasakame? Nyine ubwenge nyine ngiye kugura mitiyu nyine ku muhanda, nyine mba ngomba nyine gutwara n'agasiribaga nyine byanjye, nsiringa nyine mu muhanda, ariko ntabwo ko ndi umukobwa w'ikigarukwa, mba ngomba kuryoshya neza neza nyine nk'uko ubibona nyine. Wari ugiye kugura mitiyu? None se mitiyu y'ibishyimbo se? Sha, kurya ibishyimbo byakugize mwiza, kino cyuki. Hey, ubu ibishyimbo ni umuceri. Buriya mu cyaro baryaga ibijumba byonyine n'amazi. Hey, ariko amata hano wabaye minsi utangiye kuregeza hano kwa Bwenge na Marigarita. Ariko icyo nzi, Marigarita zakwica. Gukora ibyo ngibyo nyine wampamagariye unyurira, sha, ngewe ndigendeye cyangwa umbwire nyine. Ariko nkumva nawe rwose uba utangiye kunyurira. Nase ibijumba naryaga mu cyaro n'amazi, sha, ahubwo sha naryaga n'umushogoro. Ariko nyine nawe uba utangiye nyine nawe kunyurira, sha, ubwenge uri umugome. Okay, ariko ntacyo, wambwira nyine icyanzanye nyine, tukaganira nyine, nkahita mbona nyine kujya kureba cya kigabo nyine cyanjye. Mumbwire ibyo bintu ni uko ubanza ukicara hano, ubundi tukabanza tukaganira. Icara hano, ugeze navuga umuntu andeba hejuru mu mutwe. Icara. Ugakora muri telefone. Ese waticaye hano? Icara ariko, wakicaye ibyo uri kwigira ibiki? Ntamenera na telefone da, kuko ndi kubona ubusazi bwawe bwo mu cyaro. Sha, abuzanye hano i Kigali. Ndeba bwatuganire. Wafashe agashakoshi kagatereka. Ariko n'abana. Reba hano. Reba ye. Ibyo bimwe byaro kubikwedura wabigije Nyabugogo ngo. Umva, impamvu nyine nuko mfite utunwa twiza, nonse wafite utunwa twiza nk'uku nguku. Utunwa twiza, sha, ufite utwanwa twiza nk'utw'ibike. Ubwo rero ntabwo ni muri ifosi bike se ugira utunwa twiza nk'utu ngutu, Imana yaranyihereye rero. Yego, nawe nirende. Irande nyine wabanje ukareba niba umukobwa w'i Kigali se ugira imwe. None se ubwo ni wowe mukobwa w'i Kigali ugira ibyo bizuru? Umva rero, ninjye waguhamagaye kandi ntabwo ari wowe wampamagaye. Tubanze tuganire unandeba mu maso, urukuri, tubanze tuganire. Usigaye ubu ngubu ikintu wampamagariye ni iki? Ha, wabona ushaka gushoza, mva, wabona ushaka gushoza intambara y'isi ya gatatu nyine, uko ndabona. Ese ubundi uranshakira iki ku gashati? Uzi ukuntu aka gashati kamenze? Kubera unabizi, umva, ni intambara ya gatatu igiye kuba mu rugo rwacu. Umva, wari wabona inkoko iri gusigana n'igikeri? None ubu ngubu bigiye kuba. Ese koko ngiye guteza intambara y'isi ya gatatu? Ariko ubwenge mwagiye mwibwa. Ubu se n'iyo ntambara y'isi ya gatatu, urabona mu Rwanda dufite umutekano ushoboye niho iyo ntambara? Umva, ahubwo ureba igihe wampamagariye cyose, igihe cyose wampamagariye, ubwo se igihe wahereye mbwira utugambo ngo nta kintu kizima wambwiye, ni utugambo gusa urimo urivugisha. Reba unkuye ahantu nari ngiye ku Navutse mu nda ya mama, ariko ubu ngubu data asigaye abana n'umugore utari mama. Ubu. Ubu ngubu, urukumva, ubu ngubu ugiye gushoza intambara y'isi ya gatatu, kandi igiye kubera muri runo rugo. Ese urajya mu rugendo gute? Ndashaka kuba umugore wa papa. What? Umva, banza uzinze. Ameze nkawe ndaye na papa. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Nuko ye uyu se yafashwe n'abazimu bahe? What? Yafashwe n'abazimu baheye mama kwi, mama kwi, ntabwo kubwira. Sinzongera kunywa. Bakuroze cyangwa ukigaragara cyo kubwira mama kwini, hagarara hano. Wowe se nkunda kumva. Umva, umva, banza mubwire. Ntabwo kiri umuntu. What? Ariko we, siko sigaye nkubitwa mu rwanjye, siko uru rugo rusigaye ari urwanjye, rusigaye ari urwanjye. Umva nkubwire, guhera none ubu ngubu ntabwo ukiri umugore wa hano, wanza ubyumve unabimenye. Umva, papa bwe ni njye mugore wawe, uyu mugore ntabwo akiri umugore wawe, banza ubimenye. Uru rugo ni urwaye ku buryo uze urwi wageze nawe wambara imyenda yanjye n'amasutiye yanjye. Umva, banza nkubwire. Kugeza aho wambara imyenda yanjye n'amasutiye. Eh? Niko pabwe, mbabara undebere ibintu wanzane muri urugo rwanjye. Watereye abigi iwanyu mu cyaro, uyizana mu rugo rwanjye, none itangiye kwigera imyenda yanjye. Njyewe Marigarita ntabwo njya mveyuka n'inyana z'imbwa nkawe. Umva, mbanza nkubwire, Marigara, guhera none aho ngubu ubimenye, iyi myenda na papa Bwenge agisutira niba ahubwo nibyo. What? Kabiri kangahe papa Bwenge agura umwenda muri uru rugo? Ariko ubundi wari ibiki wumva yuko kano kagiye kuyobora mu rugo rwanjye? Wariye ibiki? Kuza njye nari nurambwiye ngo yambare imyenda yawe, ariko se sha ntabyo uzi se mama kwiga ibintu wigize ni ibiki? Ntabwo bizi by'abagore, simbirimo ngewe, reka ndarengana. Arume wa mugabo we, ubu aka kanya utangiye kumwihinduka ngo nubwo mwese muri bamwe. We ntabwo wagenda ureba abagore bafite amabuno manini cyane mu muhanda. None tugeze hano ngaha nino nyabingi y'iwanyu, muri biriya byaro by'iwanyu hepfo iriya ndagaswi itangiye kunyambarira imyenda. Urumva njyewe ibyo nabyihanganira? Mwese murarusohokanamo, nta n'umwe uri busigare hano. Ko kameze, urayivanamo cyangwa usohokere mu rugo. Turusohokamo sha, ariko nyine wakijyana kuko urimo ntacyo mbaye kandi nawe ntacyo ubaye. Reba, ariko reba aka gasetse, reba sha. Urakoze cyane kuntwarira umugabo. What? Urashaka kuntwarira umugabo. Gusa ubundi papa, ubundi wajya umubwira. Uje kunsenyera cyangwa uraje ngo udusure nyine? Mwarakuranye mu byaro, musangira ibijumba, mwotsa runonko, mugira mute, muto bakondo, byose. Ntabwo bivuze ngo urantwara umugabo, sibyo? Erega urikaraga nawe, uzi ko nta n'isoni ugira mu myenda yanjye we. Umva. Isoni ye. Ese mwana si kwigira? Agutabara iki se? Agutabara iki ko yakuzanye hano ngo uze udusure nka famille? Ubu uraje rero, uva Marigarita napfuje Ese kunzungura. mwana si Uje kwiteza? kunzungura. Marigara. Sibanga we kuri ibyo bintu hasi by'ibintu, hagarara hano cyangwa ukubitesha ubundi ugarame hano hasi. Urugo rwanjye rero rurashe ujya nagushyira mu cyago cyiza. Kiza papa bwe, kiza. Hasi iki nawe nguca pare bagize. Mbega umugeni! What? Ntabwo ndapfa, ndacyari. Kiza. Uburenganzira bwo kuza kunzungura urugo rwa Marigarita wigize agapfa, ndagucapana nawe. Mbega ibintu byiza! Yesu, wamubabariye Marigari. Mbega umugeni! Ariko Marigari wize karate. Yesu we, uri kumwubita, siko tukumva ari igihe uri gukubita Marigari. Iyi niyo ntambara nashakaga rero mu rugo. Uracyarwana se? Uracyakubita? Niyo nashakaga, intambara ya gatatu. Nimushake murekere. Ubundi wowe mama kwi wajya ugakuramo iyo myenda y'abana. Yego ya! Ubundi mama kwi baragukubita. Wambaye imyenda y'abandi, ari nde wabikubwiye? Barakwica. Reka ngende. Hey, papa, What? Papa, kuki utambwiye amakuru mashyashya? Ah, kubera wakundanye n'uyu nguyu mama Queen, mwakinanye iby'abana kuva mu. Udukoroboyi, mugenda hanze mukina agapira, ubundi ngo kubera ngo uyu nguyu Marigarita ngo ari mubi, ngo hari ngo yahoraga koza anagutera ibinyoteri buri munsi. Ubu ngubu ko kitabimbwiye ngo uri mubi da, mbona nubwo ngo uri mwiza, ngo uri akana kabi, ngo wari umwoza, ngo sha, ngo yaratemesheje, ngo yaragushatse. Ahubwo wowe uhora umukubita, yishakiye mama Queen w'ikizenyereza ngo papa kubera ko uri umwana mubi. Noneho mbashije kubyumva neza, bwenge amaye ibitekerezo. Niyo mpamvu wafashe mu makwini ukamuvana mu cyaro iwabo, ukamuzana mu rugo rwanjye, sibyo? Sibyo? Ese ndabizi. Mu makwini waje gukora iki hano? Ko mwari umugabo?